avuga etage akavuga ngo nta nta itorero ntabwo bifite ngo nibihe bikorwa irundi bifite aba yizaniye ubuganzi bwinshi bwaba nuko hatufite abantu batavuga kujya dufite abakristo batavuga ndamutse mbahaye umwanya ngo bavuge yafunga amatwi ndakumira nk'umushumba ndakumira nk'uburere bw'igihugu yego nkarinda indangagaciro z'abantu abakristo n'abanyarwanda yego kuko ndamutse mfunguye nkavuga ngo mwari mu materaniro muzukuri musubize mutesi ewe yasara bisobanuye ngo mfite kapasite zose yego zishobora gusubiza mutesi mu nzira zose kuri Dr. Bishop Rugagi bijya kuri Mutesi Scovia ibintu nk'umushomba jyewe na numvise nimwe musigaye mutanga ijuru ndagira ngo dushyire umucyo kuri ibi bintu ubundi Mutesi aha magambo yavuze hari ikose yakoze byatuma umushomba arakara kuri akavuga ati gutya na gutya nk'amagambo tumaze kumva ikosa ririmo naringiye kukubaza yego kandi unyemereye ikibazo ngiye kukubaza unsubize ndagusubiza rwose uyu munsi wa none usanze umubyeyi wawe yaguye mu cyaha wahita ujya kuri kamera ukavuga ngo muze murebe ibyo mama yakoze cyangwa papa ntabwo wagikora kigenderera ni nayo mpamvu umuntu najya kuvuga ikintu atanga opinion ibitekerezo bye kugenda mu mpande zombi ni byiza ni nayo mpamvu nagaragaje ikinyabupfura kuri we ndavuga yego cya mbere nduba ababyeyi umubyeyi n'umutima w'urugo umubyeyi n'usigasira umuco umubyeyi n'utanga inama zikwiriye ngerageza n'abasi ntibikwiriye ko njyewe nakubaho ku mubyeyi ntabwo bikwiriye kandi mu buzima bwawe utarasengera iwanjye ngo uture n'igihumbi ubundi abantu birirwa banasakuzanga abantu ngo barya amaturo ngo ibiki niyo bagiye no gusenga nta si ibiceri by'icumi se ibiceri by'icumi n'ibiceri bya senkani n'ibiceri by'ijana niyo mafaranga usanga kenshi abantu batura njyewe rero nimara kubera nabaye mu rusengero ruturisha njye n'abanyiramafaranga batura atatunga pasiteri akaba arimo bayaka pasika harimo abashumba baka amafaranga hari abantu bayaka ariko iteraniro rigitangira kugeza rirangiye nimba nabyita kumuharasinga sinzi ukuntu nabyita ni ukubera icyo akomeza kumucukumbura cyane ni ukubera iki ndetse akagera no ku buzima bwe bwite aho si uko izina umupasiteri izina umuhanuzi ari amazina yamaze kwandura no kwanduzwa kuko nimvuga ngo ni amazina yamaze kwandura hari ba nyirayo bayiyandurije nimvuga kwanduzwa hari n'abandi bahagurutse bafata n'abazima nabo barabanduza uyu nawe Rugagi ukaba umushyira mu bazima akabona Mutesi ari kuvuga ayo magambo nsengero rwa Rugagi afite inzu i Muhanga igice cyo hejuru kiba mu rugi icyo ku ruhande kiba mu butiga ikindi yari yana kigira umusoro wowe n'ubwo waba umuvuga aho hantu hakwiye kuba ari ku rusengero kuri rogi no kutubari iri mu nzu y'uyu mwisi umushumba ibyo byaba ari ukuri ikinyoma Rugagi yaguze Range Rover igura miliyoni ijana na mirongo ine magana abiri mirongo inani none si uyu muvandimwe avuga ngo Range Rover ya miliyoni magana angahe najyanye nawe aho nayiguriye abona fagitire yayo niba nta kindi kintu afite mu mutima we adashaka ko abantu bamenya ukuri kuko niba ari umunyakuri uhisha abantu ukuri kubera iki kucyo uha abantu uburozi Mutesi kuvuga ngo avuge Rugagi agomba kubanza kumenya Rugagi ni nde
kuvuga etage akavuga ngo nta nta itorero ntabwo bifite ngo nibihe bikorwa irundi bifite aba yizaniye ubwanzi bwinshi bwaba nuko hatufite abantu batavuga kujya dufite abakristo batavuga ndamutse mbahaye umwanya ngo bavuge yafunga amatwi ndakumira nk'umushumba ndakumira nk'uburere bw'igihugu yego nkarinda indangagaciro z'abantu abakristo n'abanyarwanda yego kuko ndamutse mfunguye nkavuga ngo mwari mu materaniro muzukuri musubize mutese ewe yasara bisobanuye ngo mfite capacité zose yego zishobora gusubiza mutese mu nzira zose mvuye mu gishumba nkajya muri uruhande rundi noneho rw'umuntu kuvuga ngo ngiye kwatakana na Skovia mfite kamera icyenda shizeho abantu icyenda kuri kamera kandi ziri professionnel digital full HD 4K mvuze ngo ngiye kwataka muto nani mvuvya mutesi siko bavuga yego yego sinzi ko yabona kurara nguko uko dutangiye ni Rwanda Gospel Show Imanira Hari TV amazina yanjye nitwa Jerry dutangiriye ku majwi y'umushumba Dr. Rugagi Innocent aho yabwiraga asubiza Mutesi Skovia Pascal Yesu ashimwe Yesu nahimbaza ameze neza ndashimye reka dusenge ubundi tugaruke mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye kandi tugushimiye uko Yesu abanye natwe bwacye turi amahoro nta gikuba cyacitse ngaho rero nyemerera uyu mwanya uwo umugisha ubane natwe umwuka wera w'Imana ntatuge kure mu izina rya Yesu Kristo musabye nizeye amen amen Pascal Pastor umeze neza ndashimye Imana nyuma yuko tubonye ibisasu biva muri Iran bijya mu kirere cya Isiraheli yego tubona Isiraheli igenda ijya gutera muri Lebanoni abantu barabyumvise nyuma y'ibyo bitero byose tubonye nibindi bisasu by'amagambo biva kuri Dr. Bishop Rugagi bijya kuri Mutesi Skovia ibintu nk'umushomba jyewe numvise nimwe musigaye mutanga ijuru ndagira ngo dushyire umucyo kuri ibi bintu ubundi Mutesi aha amagambo yavuze hari ikose yakoze byatuma umushumba arakara kuri akavuga ati gutya na gutya nk'amagambo tumaze ko ikosa ririmo ririmo cyane ikosa ahantu riri uyu munsi wa none umushumba cyitwa umushumba sibyo yego umushumba ni umuntu wo kubaho kabone nubwo yaba atagushumbye kabone nubwo waba utari umukristo we ni umuntu wo kubaho ku buryo yakora amakosa umuntu amurebera ngo ni uwo kubahwa ntitubivuge ntitubikoreho tukabibera gutesa bo ntabwo twavuga ngo akora amakosa duceceke ariko hari amakosa nyine umushumba bafite yego atagomba kuvugwa aho ya ugomba kumusanga ugomba kumusanga kuko nimba ufite ubwenge bwo gucencura imibereho y'umushumba yego ukamenya intege nke z'umushumba yego ufite no imbaraga n'ubushobozi bwa kugeza mu rugo rw'umushumba ariko ukaganira nawe ukamubwira ngo iki ni ikosa n'iki ni ikosa ariko twebwe aho ducencurira abantu dutera kamera tukanariza ibyo twabonye cyane cyane ndumva Mutesi Skovia yaravugaga ku byerekeranye n'ifungwa by'insengero kandi urabizi ko izafungwaga ntizitujuje ibisabwa ubwo mu bisaba hari ibyo byakurikizwaga kuba ibyo byo nta kibazo biteye kuba wavuga ngo runaka yari afite urusengero ahangaha ruri kumwe na kabari ruri kumwe na rogi ibyo byo ni ikosa ni ikosa pe nubwo umushomba Rugagi yabihakanye nubwo yabihakanye nimba ariko kuri ni ikosa kandi riremere ahubwo aho ahazira mu ikosa ni ukwinjira mu buzima bwe bwite bwo kuvuga ngo waguze imodoka wibagirwa kubaka urusengero ndetse akanahamya ko iyo modoka yavuye mu rusengero wibuke neza mu minsi yashize zitaranafunga ikibazo twari dufite ni ikivuga ngo turesikora abantu turabaka amaturo wabyumvise none umuntu afite imodokari ihenze ariko nanjye tuzi ko buri kintu cyose cy'agaciro kiragurwa
nimba kandi nziko nta wundi muri mafite ari mu rusengero ubwo nakwibaza aho yavuye ariko se wavuga ubuzima bw'umuntu uzi nabazi neza kumuzi agatera hejo ubuzima bw'umuntu uzi ntabwo ikigaragara were nimba muzi rero aragira ati nta yindi business agira no rusengero yayikuye hehe ntabwo ngewe nshobora kubyumva cyangwa ngo mbishyigikire kubera ko buriya umuntu ashobora ari pasteli bo deja hano mu Rwanda amaze kubona neza yuvuze kuri pasteli biroroshye ko abantu bita bagufata nk'umuntu utunzwe n'amaturo gusa none se hari izindi business bagira nyuma y'ibyo pasteli ntagira umugore aramugira pasteli ntagira abana arabagira pasteli ntagira abavandimwe arabagira none se abo bose ndi bamukorera kumukorera none nima ngewe ndi kuyobora ivanjiri ndi gusoma ivanjiri umugore wanje sho ko ari gucuruza ukayaka abakristo ukamuha gacuruza oya nashaka nshokwa narashatse igishoro yego madame akaba ari gucuruza ibi bintu rero turabigendamo gakeya kugira ngo abantu bamenye ibyo ari byo mu kandi kanya nagura imodoka ngo dore amaturo urumva ariko ne nabyo abantu baratura ikibazo nge nibaza yego uwaguza imodoka mu kabare kubera ko acuruza injoga nyinshi iwo nta kibazo rega tumufite nyine kubera iki semo business kugira ku muntu waguze imodoka hanyuma surusengero ko ntiruzwi nyine aha reka nkubaze turagaruka kuri iki nyine reka nkubaze iki kintu yego mu Rwanda hari umuntu numwe ari wicara hari kuri kamera avuge ngo nge navutse mu Rwanda nta rusengero ruhari rwaje gutya bigenda bitya niyo mpamvu uyu munsi mpamya ko ababikora ari ibintu bitazwi kandi bitemewe yego mu byukuri insengero ziremewe ariko hari ibisabwa kugira ngo ugire iki urusengero ariko kuba watera imbere ntibisobanuye kuteye imbere kubera ko abantu baguhaye amaturo reka ibi bije mu gihe haje impundura yuko abamwe mu bitwaza ijambo ry'Imana bashakamo abakristo cyangwa abo bashumbye indonye ubwo ni ukuvuga amafaranga menshi twarababonye bamwe barafunzwe babiryozwa yuko bagiye baka abantu amafaranga y'umurengera ubwo rero kuko ubona uri umushumba ufite imodoka y'agatangaza nta rusengero gujuje ibisabwa ugira nanjye nabyibazaho none se kuki ushobora kwibaza ko uyu modoka yavuye mu maturo kandi mu buzima bwa utarasengera iwanjye nguture n'igihumbi ubundi abantu birirwa banasakuzanga abantu ngo barya maturo ngo ibiki niyo bagiye no gusenga nta si ibiceri by'icumi se ibiceri by'icumi n'ibiceri bya senkani n'ibiceri by'ijana niyo mafaranga usanga kenshi abantu batura njyewe rero nimara kubera nabaye mu rusengero ruturisha njye nabonye n'amafaranga batura atatunga pasiteri akaba arimo bayaka pasika harimo abashumba baka amafaranga hari abantu bayaka ariko uzasanga iteraniro rigitangira kugeza rirangiye ewana ndabyemera bagahera ku bihumbi byinshi njyewe ndabyemera bakagera no kuri ibintu ntari bwemezanywe nawe niki niki ni gute nshobora kubaka inzu nziza kubera kuzi ko ndi pasiteri yego kubera kuzi ko ndi umuvuga butumwa untandi bivuye ngo bivuye mu kwaka amaturo ese imana dukorera harya yarananiwe kuburyo itatabara abakozi bayo ngo bayo nawe imodoka nziza oya none se umukozi w'imana cyangwa se umupasiteri acike ku isi oya ntago yacikaho nanone none se umupasiteri abe mu ivumbi abe mu mwanda agende n'amaguru nicyo kizanezeza abantu oya ntibishoboka none se kubera iki cy'umupasiteri agezeho cyose giteza ikibazo ahubwo mukanumva ko yagakwiye kugikoresha mu kubaka urusengero aho kugira ngo agikoreshe mu nyungu z'umuryango hari iby'urusengero hari n'iby'umuryango yego reka wumve Dr. Rugagi uko yavuze uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo ni nacyo biberaho cyane cyane ibitekerezo byubaka bitari ibitekerezo wenda bisenya cyangwa se byibanda mu kwinjira cyangwa kubataka ubuzima bw'umuntu ku giti cye kuko na mbere y'uko ndi umushumba ndi umunyarwanda icya kabiri ndi umupapa wubatse mfite urugo n'abana icya gatatu ufite umuryango mugari ari wo muryango witwa w'iyobokamana aho narobanuriwe kuba umushumba bakabona ko bikwiye bakabimera iyo nshingano kugira ngo buri muntu wese wenda avanweho urujijo rwo kudasoba
gusobanukirwa icyo wende ijambo ry'Imana rivuga ni nayo mpamvu burya umuntu yagiye gutanga ibitekerezo abasha no kubanza kumva icyo umuntu yavuze noneho agatanga igitekerezo ashingiye ku byo umuntu yavuze atari byo yihimbiye cyangwa atari byo yizaniye burya ijambo ry'Imana iyo usomye igitabo cya mbere cya Samweli igice cy'16 aho ise wa Dawidi yamuhamagaye ava mu ntama aramubwira ngo nta makuru ya mukuru wawe y'abakuru bawe duherutse rero ndashaka kugira ngo bagiye murire bajyanire imitsima bajyanire n'ibyo banywa hanyuma noneho nugaruka muzanire amakuru y'imvaho umbwire uko bamerewe ndetse n'uko wabasanze ku rugamba Dawidi ajyayo yagarukanye inkuru noneho si y'abakuru be gusa ahubwo agarukana n'inkuru imuherekeje insinzi babonye murabizi hari icyo nyakubahwa mukuru w'igihugu cyacu adutoza ku bintu bitatu bigomba kuranga buri muntu wese umunyarwanda kandi mu byiciro byose ari ibyerekeranye n'iyobokamana ari ibyerekeranye na politike ari ibigendanye na n'umuco umuco wacu umuco nyarwanda ibyo byose ugomba kubikoraho kugira ngo noneho ugire za ndangagaciro zigomba kuba uhagazemo neza ariko nujya kunyita umujura utafashe niba utumvise umuntu watatse na nibye cyangwa se udashoboye no kuba wanabonye aho babariye amafaranga yashyira mu mufuka ku buryo bitaba bikwiye ni nayo mpamvu nje hano mbisabwe kugira ngo wenda n'abavandimwe bari hano waba wemera cyangwa utemera n'uburenganzira bwawe ariko burya nawe ubwawe ku giti cyawe hari umuco dutozwa cya mbere kutarangwa ibihuha gufashanya no kuremera abatishoboye nari mu karere ka Nyarugenge nari ndi perezida ushinzwe kuremera abatishoboye ntabwo naba ndi umuyobozi wagiriwe icyizere mu karere ka Nyarugenge ushobora kuremera abantu batishoboye ngo kandi yewe nongere subira inyuma ngiye kwiba abatishoboye sinumva ko icyo kintu cyaba ari ikintu kizima aho ngirirwa icyizere n'ubuyobozi bufatanyije nabwo kugira ngo dufashe n'abatishoboye kububakira abantu bose tukagira icyo kibazo hamwe tukakigira hamwe noneho subira inyuma kuri wa mukene kandi wa muntu uwo ndimo kuvugira uwo ndimo kugirira ijwi kugira ngo tumufashe nongere kandi subira inyuma ngiye kumwiba icyo kintu ntabwo wenda abantu benshi nk'icyo umuntu aba atabizi ni nayo mpamvu burya iyo uganiriye n'umuntu ubasha kumenya pozisiyo yiwe ubasha kumenya imikorere yiwe ubasha kumenya uko ameze mu buzima bwa buri munsi ni nabyo rero uwo batumye hari uwo yatumye ndamwakira agerageza kugira ibibazo ambaza nanjye ngira aho ngaho ndamusobanurira rero cyaje kuntangaza bimwe bya mbere nari namaze kubyakira ibyo yamaze kuvuga mbere nari namaze kubyakira iyo bafatikanyije amutuma niyo yaje kongera kumbabaza kurushaho yaje kumbabaza kurushaho amuhamiriza inzu mfite Muhanga amuhamiriza n'ibindi byose bigendanye n'ubuzima bwite bwanjye bimwe bya mbere nari narabiretse hari ibindi yabanje kuvuga mbere ndabyikorera yemwe nabanje no kugutera intambwe njyewe nk'umushumba ndanamwandikira ndamubwira ngo mubyeyi ibi bintu se urimo kuvuga batari byiza aranyihorera bivuga ngo ubwa mbere yarabibanje ntaraza no mu Rwanda nari ndi Canada ndanamwandikira ndi Canada ndamubwira rwose mubyeyi ntabwo biriya ari byiza ni byiza kumenya amakuru araceceka aranyihorera ngeze mu Rwanda nabyo arongera kandi inshuro ya kabiri ndabibona barabinyohereza arongera kandi inshuro ya gatatu aho ngaho hari abandi bayobozi nabigishijemo inama
ngenda nabibabwira bamwe icyemezo cy'uko muriye kubikora ubwa kane rero nibwo yatumye uwo munyamakuru n'amagambo akarishye cyane akomeretsa apana noneho ibintu wenda wenda mushobora kuba mubivuga mutabizi yashize hariya ya telefone ikiganiro bagiranye numva umutima musatsi umvuye ku mutwe nibaza niba hari ikindi kintu wenda gishobora kuba kigenderera ni nayo mpamvu umuntu najya kuvuga ikintu atanga opinion ibitekerezo bye kugenda mu mpande zombi ni byiza ni nayo mpamvu nagaragaje ikinyabupfura kuri we ndavuga yego cya mbere nduba ababyeyi umubyeyi n'umutima w'urugo umubyeyi n'usigasira umuco umubyeyi n'utanga inama zikwiriye ngerageza n'abasi ntibikwiriye ko njyewe nakubaho ku mubyeyi ntabwo bikwiriye ngo wowe rugagi yari ari gusobanura wenda turaza kubashyiriraho audio irambuye y'ibyo bavugaga ariko icyo washakaga uti nashakaga kumva ko nk'umushumba yahagurutse yego akegera uriya muntu yarabikoze niko abisobanura nicyo kintu nashaka kumva no kuvuga ngo rero iyo umuntu aguhangaye uri umukozi w'Imana ikintu ukora cya mbere ni uguhaguruka ukabanza kugira amatsiko yo kumenya impamvu yamuteye gukora ibyo bintu none aho ngaho nimba atabesha koko aravuze ati ngewe naramwandiki aranyihore mwandikira n'ubwa kabiri aranyihore nicyo kintu ubundi nari ngendereye kugira ngo menye kuko ubwabyo guhita nawe yataka akajya gusubizanya mu magambo atabanje kumenya impamvu yateye uriya muntu impamvu yateye Scovia kuvuga biriya bintu byari kuba ari ikosa kuko niwe uvuga ko yamenye Imana uyu munsi rero niba yaratatse agahita yataka hari agahita avuga ariya magambo yari yabanje kumuvugisha nta kibazo ahubwo twakwibaza ngo ni ukubera icyo umunyamakuru we akomeza nimba nabyita kumuharasinga sinzi ukuntu nabyita ni ukubera icyo akomeza kumucukumbura cyane ni ukubera iki ndetse akagera no ku buzima bwe bwite aho si uko izina umupasiteri izina umuhanuzi ari amazina yamaze kwandura no kwanduzwa kuko nimvuga ngo ni amazina yamaze kwandura hari ba nyirayo bayiyandurije nimvuga kwanduzwa hari n'abandi bahagurutse bafata n'abazima nabo barabanduza uyu nawe rugagi ukava mushyira mu bazima ntabwo muzi ariko rugagi si wa wundi bigeze kujya gufata hara mu mujyi ari gusenga mu buryo butemewe agaca mu idirishya hano gutya hano ugiye kugera kwa rubangura yego naho ngaho yego niwe yego urumva rero ntabwo uyu munsi wa none navuga ngo rugagi ari mu ikosa yego ariko none se navuga ngo Scovia ari mu ikosa kuko ibi ni ibintu bifite imvano yabyo twebwe tutaramenye cyane turi kuvuga dukurikije ibyo twumvise hagati yawe dukurikije twebwe rero ibyo twumvise yego kwinjirira umuntu mu buzima bwe bwite ni ikosa rihanwa n'amategeko icyo ni kimwe ubuzima bwe bwite yinjiyemo ni ubuhe urumva harimo kuvuga ngo inyubako afite inyubako ahanaha imodoka uyu munsi nta abantu benshi ntibari bazi ko afite inyubako imuhanga nimba ari nabyo yarabihakanye ariko imodoka nayo ntawari ubizi urumva kandi imodoka akagaragaza n'amafaranga yaguzwe aho se yaba ari gutunga urutoki atungira leta urutoki ngo bagende bakontorore bamenye aho amafaranga yaguze imodoka yavuye bakore audite wowe urashaka kwemeza ko ishobora no kuba ari impano cyangwa yaravuye mu bindi ibintu abantu batunze njye sinakwishyiramo kuko nta kintu ngira ibintu abantu batunze babibona mu buryo bwinshi butandukanye bushobora kuba bwemewe cyangwa butanemewe hariya hari akantu kishema abantu batari kumenya ahubwo Scovia ari gutungira leta agatoki ngo bacukumbure bamenye aho iyo modoka yageze gute yavuye ni ibitekerezo byawe bwite njye niko mbyumva ukurikije ibyatambye njye niko mbyumva kuko kuba umuntu yagura imodoka mu maturo njye ndumva nta gitangaje kuko pasiteri arahembwa
Eh pasiteri arahembwa ariko aba ba bishop rugamba bose wowe uramutse uhembwa ayo mafaranga wagura imodoka yako gaciro nubwo tutazi neza nimba ari byo ugura imodoka bitewe n'ibindi bintu ufite ugura imodoka bitewe n'inzu ufite ukagura imodoka bitewe n'umuryango ufite ukagura imodoka bitewe n'icyubahiro wenda tutitaye kumenya aho yavuye birashoboka yarabihakanye ariko ntabwo yahakanye imodoka ariko yahakanye inzu ariko ni imodoka aravuga ati se twajyanye kuyigura ati fakture warayibonye hariya rero na gatoki ahubwo arimo aratungira leta iki agatoki kugira ngo babe bakontorora ibijyanye naho iyo modoka yageze gute yavuye aho yakomotse urabyumva kuko ubwabyo amafaranga arasorerwa amafaranga arasorerwa kabone nubwo yava mu mahanga ari amafaranga menshi aje kuri wowe ugomba kuyasorera ako nibyo nimba wacuruje ukunguka ugomba gutanga umusoro kuki kunyunga abantu bose batajya basora mu musore oya abantu badasora basore kuko yusora nabantu nibuke kujya n'umutungo ufite inkomoko yawo nabantu bagura ibintu bitandukanye tubibutse bajye bajye bakafagitira ibi ya IBM yego urakoze cyane kugira ngo abantu baye kunyereza imisoro kuri imisoro ituma igihugu gisa neza amashuri araboneka abana bakiga imihanda amavuriro imihanda ibikorwa remezo byinshi abantu barabibona yego nimba uyu munsi mujye mwibuka IBM ntugasohoke utatse IBM fakture ya IBM yego apa na bya bindi basinyisha n'ikaramu cyangwa bakakubwiye ugasanga barakubwiye ngo turandikaho make menya ko wiyibye wowe ubwawe niba umuhaye amafaranga ntabwo wefagitiri wanjye n'amafaranga wishyuye yego kuko wowe ntabwo uhereza iya make uraba wiyibye ubwawe wibye abana bawe wibye n'igihugu niyo mpamvu rero hari ahantu harimo akantu kavuga ngo imodoka sha ya ziriya miliyoni ijana na mirongo inani na zingahe yavuye iyo nzu yaribazaga wowe ko dufite urusengero rutujuje ibyangombwa kandi biri munsi y'amafaranga waguze imodoka kubera icyo utabanje ngo ugire ukemura aho uvana ayo mafaranga hariya harimo akantu tekinike kwaje mugani wa musaza ni ukuvuga ngo ntabwo nanone ngewe sinabitindaho ko umuntu yagura imodoka ihenze kurenza urusengero bitewe n'aho imodoka yavuye none se ni gute urusengero rwaba ruciriritse rukabyara iyo modoka ntabwo bikunda abarimo ntibaciriritse ariko zikosetsa nimba badaciriritse ntekereza ko ari injijuke bashobora kuba bamubwira bati tubanze twubake urusengero mbere yo kugura imodoka biterwa na vizio pascal iyerekwa ry'umushumba nimba ritaraguka ryagukira ahandi wenda aba hari harabayemo gukandamiza abakristo nimba ushobora kugira imodoka ihenze gutyo urusengero yenda rutujuje ibisabwa rimwe na rimwe waranagaragaye nk'umuntu ukunda kugira insengero zitujuje ibisabwa haba harimo rero kubakandamiza ariko nshobora guhamya aho imodoka yavuye ariko nanone nta nubwo nahamya ko yavuye mu maturo uravuga uti iyo umushumba ahagurutse ararakara iyo arakaye bigenda bite aravuma yaravuze ati ntabwo azabona ubugingo ataramusaba imbabazi hariya hihishemo ikindi kintu aravuma bikamufata se bigafata ndetse ntabwo twari turi hano haruguru umupasiteri ntiyavuze ati we dore imbogo uriho umwuka wo gukenyuka harimo n'abarozi kuko yamuhangaye buretse ijambo navugiye haruguru araryibuka nawe ahari naravuze ngo afite ubwenge ajya kumusaba imbabazi urumva uragira ngo siko byajya gusaba rugajya imbabazi njyewe ntabwo mutumye ariko icyo nkubwiye cyo hariya harimo ikintu cyihishemo cy'umuvumo hariya harimo umuvumo none se aravuga ngo akabisubiramo inshuro eshatu utari waza kundeba ngo nsabe imbabazi usabe imbabazi nta bugingo buhoraho ugize gute ufite ushobora kwibaza rugagi niwe utanga ubugingo ku bakristo warangiza ukibaza ngo ese atamusabye imbabazi koko yaba afitanye ikibazo n'Imana yego ndi kwibaza nyine ese koko nibyo akongera agasubiramo ngo nta bugingo azagira gute azabona niba nta bugingo uriho harimo ikindi atarutse harimo no gukenya uriya ni umuvumo
abashomba mugiye kugenda mubagira ibitangaza ngo ngo kanaka yavuze ninda ko erego umushomba w'ukuri ni igitangaza ukahesha igihugu ahesha isi amahoro agahesha igihugu umugisha nitubisoma muri bibilia hari umuntu hari umuntu utemera bibilia sibyo umushomba aratura bigakoreka ego gacese bigakoreka gacese uziko ye wasutswe hamavuta yego uribuka abasore basuzuguye Elisa Elia hafa honga Elisa bamumba bakamukengera bamuhoya uruhara bakamusuzugura bakamwataka ako kanyu muriro amanutse mwijo ehe njewe yongeze ku muntu wasizwa amavuta nshabugufa ahubwo ikibazo dufite maze kubona abantu bari kujya bakabya bakarenza urugero nubwo biruko abahanuzi abapastor mbese abashumba hari ahantu batugejeje heza habi heza kuko uyu munsi nimba ndi kuvuga ubutumwa nuko nabubyajwe n'umushumba uwo mushumba yandinze kuba umujura anyigisha ubumuntu sibyo mba umuntu muzima ntabwo wambwira ngo gendera kuri aya matwara cyangwa gendera kuri aya mabwiriza ntari umuntu muzima umutima wanjye warangiritse ntabwo urabona bajyanye umupasiteri wawa oya birashoboka no muri nari ngiye kukubaza yego kandi unyemereye ikibazo ngiye kukubaza unsubize ndagusubiza rwose uyu munsi wa none usanze umubyeyi wawe yaguye mu cyaha wahita ujya kuri kamera ukavuga ngo muze murebe ibyo mama yakoze muze murebe ibyo mama yakoze cyangwa papa ntabwo wagikora twatonganira iyo munzu uretse ko abapasiteri ari twe bantu ari bo bantu yenda reka mbivuge bafashwe nk'inzina nk'insina ngufi abapadiri nta makosa bagira ako nabo barabavuga nihe wari wabona bavuze umupadiri wabyaye hanze barabavuga pe reka da abantu bo muri kiliziya gatolika batojwe kereka bita menyekanye ahubwo ikibazo ni uko abavayo ari bo baza guharasinga abapasiteri bakabacukumura kandi abashumba babo bo bakabaceceka bakabaceceka nicyo kikwereka ko bamwe mu bakristo rero nibo baza n'ibyabo bakabizana hano bakabizana ahubwo ati nafashe pasiteri gutya umudiyakoni runaka ariko hari umugore wari wabona avuga ngo padiri yanteye inda ntibahari bajya babyara se barahari ahubwo ikibazo gihari ese izina pasiteri aho niryaba ari izina riciriritse cyane risuzuguza umuntu bitewe n'imyitwarire bagira nabyo birashoboka akaba ariyo mpamvu batakwa cyane sibyo ariko nazo zirakonta reka imbuto bera imbuto bera abenshi barivanze bigatuma rero abajurnaliste ni intego ni gahunda mbese ni n'uburenganzira bwabo bwo gukurura amakuru cyangwa gutata gushaka amakuru ku muntu uwo ari we wese atitwaje icyaricyo urumva none bigatandukanira he niyo mpamvu urabona kubwiye ngo Scovia ntabwo ndi bumutere ibuye we yari ari mu kazi ke kuko ari mu kazi kandi karaje kabyara iki umusaruro yego rugagi nawe nimba ari mukuri ukuri kwe kuraje kugaragare kuko Imana senga iraje igaragaze ko ari kurengawe aba bantu rero bombi bari kwatakana rukaje na Scovia ubundi deja tutire tujya kure rugagi nawe afite nikosa nawara rifite ahubwo afite ikosa riremereye irihe hari indirimbo wamusaba kuririmba ukamubwira nimero yayo igata ugasanga ifite inyikirizo ivuga ngo bibwire Yesu wenyine uragira uti yari kwicecekera akabibwira Yesu muri twe nimba hari imbaraga zikorera muri twe izo mbaraga tukaba tuzizera nk'imbaraga zikomeye tukaba tuzizera nk'imbaraga zishobora guhindura ibyananiranye kuki izo mbaraga tutazitabaza tugeze mu bibazo ahubwo tukitabaza amagambo nimba muri twe dufitemo ubumana tukaba twizera Imana ishobora byose
rubona buriya jeri kandi watubwiye ngo ubushombe yarakaye ngo aravuma ngo bigakoreka aravuma ariko ntabwo yagakwiye kurakara izuba rikarenga akirakaye akirakaye kuko bibiliya irabibuza nta nubwo yagakwiye kurakara bimukoresha ikosa ryo kuvumana no isumva ngo urantambe uretse umva aka kantu umushumba w'ukuri ntabwo yagakwiye gukora ikosa ryo kugira gute ryo kuvumana yego yagakwiye kurakara nk'umuntu ariko yakwinjira mu isi y'umwuka agasanga bibiri imubuza kwizuba riri burenge akigize gute akirakaye imana imaze kwitegereza Kayini amaze kwica Abeli iramubwira ngo kandi nudahindukira ibyaha biri tugatugira ku muryango w'inzu yawe cyane niki kiguteye uburakari yagakwiye rero mbere ya byose kumenya ko ari umushumba Scovia akaba ari umunyamakuru ubwo uzegera undi uzatera intambwe umwaragira ati nadatera intambwe ngo atsabe imbabazi no gukenyuka zakenyuka none nawe ukagira uti umuvumo rwose umupasiteri yakuvumye birashoboka nawe ukagira uti nanone ntiyagakwiye kuvumana aramenya none uducira yahitumira yayo urumva aho ngaho buri wese arakura mu icyo gisubizo ngenda n'iyi video nimugeraho araza buri wese aramenya ahashaka araza kumenya uburyo abantu bateranya amagambo ari babiri byanga byakunda habonekamo ibicumuro byinshi icyo nemera cyo buriya Scovia afite ahantu yari ari gutunga igitoroshi kinini kandi yakihatunze buriya Scovia yamaze gutunga igitoroshi kinini akagitunga ahantu nushaka ujya uhita ujya kuyireportinga ngubeshye ngubeshye abashaka fagitire yaguriyeho imodoka IBM abayizana abazana IBM abashaka ibyemezo bigaragaza aho yakuye amafaranga yaguze iki imodoka kabura bivuze icyo ni kimwe turi kugana ku musozo yego ica kabiri yirinde gukomeza gusubizanya nawe nabonye yageze no kuri space Space ni ibiganiro bijya bibera kuri Twitter nabonye hostinzwe n'uwo bita Godfather arisobanura turibuze kubashyiriramo wenda ku ruhande ikiganiro uko yabivuze kugira ngo abantu babyumve abyirinde cyane nimba kukarengana apfuka amasenge Imana iba ari imurengano Imana yonyine aba ari imugira gute imurengano yego yirinde gukomeza gusubizanya n'umunyamakuru abyirinde cyane kuko twakwibaza ngo mu nsengero zose zafunzwe niwe wenyine wari ufite urusengero tujuje ibisabwa ni wenyine wari ufite ibitangaza hari abantu se basengeraga no mu bizu by'inkoko kubera icyo ariho batunze igitoroshi erega ikibazo cyacu ni kimwe aba bapasiteri nabo baraterwa bakitera nimba ari byo koko akaba ari kurashya imigeri yakwiturije nimba afite ukuri ye kwisobanura cyane none se risobanura cyane kubera iki nimba afite ukuri bikazagera mu mategeko uko kuri kwe niko kuzamurengana yego urisobanura se ngo bigende bite ntabwo rero byoroshye buriya kandi mu banyamakuru bari mu Rwanda Scovia azi gucukumbura cyane amakuru buriya ushobora gusanga biri hari ibyo kuko hejuru urusengero hari amaroge n'utubari ku mpande ntibirashoboka kandi twagiye tubibona hari n'ahantu habaga harimo akabari kasohoka hakajyamo urusengero cyangwa rwasohoka hakajyamo akabari ibyo twagiye tubibona cyane ariko nta n'igitangaje kibirimo kuko n'ahatarimo akabari yo musohotse abadayimoni barahara sibyo ahubwo we yitonde agenze gake yamenye impamvu bashobora kumubaza biriya bintu yitegure n'uburyo azabisobanura ntaze no kwirara ngo ahagarare ku budahangarwa bwe ahagarare ku mirimo yakoze cyangwa se kuba bakoranye ahubwo amenye ko nyine ni ukoroherana bibiliya itubwira koroherana bibiliya itubwira gutuza yego ntabwo byakagombye kunyura muri izi nzira abantu bose boroherana ari uwavumye yoroherane uburakari bucururuke ari n'undi nawe wenda hari nimba hari icyo yakoze kitari ngombwa
nace bugufi ibintu birangire mu mahoro. Oya da, buri hari ikintu ari ikintu tari kubona. Ni kihe? Uyu munyamakuru hari ikintu nakubaje ngo harya ngo si wa mugabo sengeraga hano hakurya. Umuntu agiye kugera kwa rubangura gato ya hepfo mu gikari. Siwe rugagise? Siwe rugagi. Ni. Hari ikintu akwiye kwitondera. Yitondere buri abusesenguzi buri kumukorerwa. Ahubwo yitegura ibisobanuro. Eh, yirinde kujya gusubizanya kuri kamera. Umuvumo. Ibyo umuvumo. Bo, umuvumo none ubwo twavuze ngo urakora ari ku muvumo. Umuvumo w'ubusa ntufata. Ntabwo ufata. Yego. Eh, ariko nanone ntabwo dukwiye gutuma tunavumwa niyo y'ubusa. Yego. Eh. Pascal kangushimira cyane wakoze cyane kuza kutwemerera ukavuga uko ubitekereza hagati y'abakuye umukozi w'Imana n'uyu munyamakuru Scope ariko bose n'abakozi b'Imana nuko bayikorera mu byiciro bitandukanye ari akantu Scope yigeze akora bose n'abakozi b'Imana ari akantu Scope yigeze akora yenda nakumva araza kukibuka yigeze agera hano hane kagugu ari mu modoka ari wenyine abona umuntu w'umugore mbona aramusinyaye aramubaza ati se ikibazo cyawe kigeze he undati wapi byaranze aramubwira ati ntakundi nyine no mugore ari kuburana ibintu bijyanye wowe n'umugabo akora mu mfuka akora mu kantu kagasakamba mu hinote ya bitanu ati hangana ajya guhahira abana niyo mpamvu rero gukorera Imana ntabwo ari ukwirirwa uvuga bibiliya gusa abantu be nawe no mukozi w'Imana hari nabantu bakorera Imana ahubwo mu buryo bukomeye ndetse n'imirimo yabo ikandikwa mu buryo butangaje bityo rero abantu boroherane kuba umuntu yakuvuga hariya byitwa ko uri umushumba wabisigiwe kandi wambaye niyo kanzu warangiza ukaza ugaterana n'amagambo bigaragara ko amavuta yamaze gukamuka murakoze cyane yego reka tukwifurize kugira ibihe byiza ariko nawe uri umunyamasengesho ugira inama abantu ihe nimero zawe wagira ushaka kugira kuri ibi twavuze cyangwa n'ibindi bindi kugusobanuza yaguhamagara bo abantu bamaze kuzibona barazibona kuko ibitangazamakuru si ubwa mbere mbivugiyeho bamaze kuzimenya murakoze mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye turakwingeze kugira ngo Mana ukomeze kurinda ubwoko bwawe abatannye inzira ubagarure mu nzira kandi uhindure ibyanze guhinduka guheshe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo amen.